Wasa mzee. Sawa kabisa. Umeze sawa? Mimi nakuona ndugu yangu. Sikutro. Yo, mani shimwe. Cyane. Ngaho. Yesa himbazwe. Himbazwe cyane. Yo, cyane. Nibyo niyo. Amakuru na makuru. Kaka Malamu. Malamu sikoyo. Namonyo na sepeli. Poso tosorona nayo. Kaka Malamu. Mzee ariko nawe aho uri kutujisha kuko abantu bari kutureba ntabwo baziringana. Reka. Ni nko kuvuga ngo iki uricyo. Ni kuvuga ngo ni byiza. Yego. Iyo nkubonye ndishimye. Turi kumwe. Gipfunsi. Cyo. Aho. Niho. Niho mzee twashaka kuganiriza. Bashaka kumenya amazina yawe ese bakwita nde ibintu nk'ibyo. Nitwa Munyabarame Simoni. Mvuka mu karere ka Karongi. Umurenge wa Gishita. Akagari ka Ngoma. Umudugudu Murambi. Isibo ndi umunyarwanda. Cyane rwose. Mazero twifuje kuganira nawe ariko dushaka kubaza utubazo duke ubundi ko turabizi nta mwanya ufite wabereye mu kazi kenshi. Ni byiza cyane. Komeza ibyo warurimo. Nibyo. Nashaka kubaza ese muzee amarushanwa ari kubera mu Rwanda y'amagare urayazi? Ntabwo nta radio mfite. Nta radio ufite? Icyo kibazo. Ubwo umenye guta amakuru. Umenye guta amakuru. Nabyumvise bimbwira mbere ngo izatangira ku itariki 8 ariko nabyumvise kujya parabolema. Okay. Ese weho yo wumvishe ayo marushanwa ari kuba utekereza ko abari kubera he? Ari kubera mu Rwanda nuvuga ngo ni ukuzegura ku Rwanda rwose. Ubwo bazagira ni Rubavu. Hose. Okay, no. Uretse ko ntazi igihe bazahagerera. Muzee nashaka kubaza akabazo k'amatsiko. Ese muzee akiri umusore nutuye yari ameza atakiri umusore. Jewe ubwanjye nari umusore nakoze akazi kanyuranye cyane muri Kongo. Nahereye nkiri umusore mu burobyi bwo mu kiyaga cya Kivu. Nkurikizaho akazi kandi nakoze maze amashuri mbuze amashuri kubera ko datamaze gusaza muri 82. Ubwo ndatangira ndicara nkora akazi ka boshoferi ku makamyo. Ubu nkaba nkora akazi ka security ku ka nijoro kizamu. Security. Umusirikare mu bandi rero? Cyane rwose nijoro mbandi Tongomecho. Ubu haje nk'umujora ko afite nk'iki. Reka. Ndamureba kumiro. Mfata icumu ryanjye akareba ati agasimbuka urupangu. Kabwa tuye umusaza aragenda. Atarakaze. Ese muzee nakaye kantu waruzwiho ukiri muto yawakoraga kabwa ati urarenze. Akantu nakoraga. Nyine kwa kundi nk'umusore muri quartier. Aba bamuzi ikintu cyiza nawe ubwe ari fiere yacu abagenda avuga ati ngewe ndarenze. Nakunda gukina agapira. Kandi umupira nafataga umupira nari golier équipier goalkeeper wari umuzamu nari umuzamu ngafata umupira nkagaca sugo ntibagutsindaga byinshi nari hatari. N'uyo munsi wabonye kuri hatari mu gufata jewe dukina ubu nyine twari muri Kongo zone dukina n'indi zone yo mu Gatongo habita Ijwi Sud twabaga muri Ijwi Nord. Tubatsinda ibitego 2-0 baragenda bemeye. Abo muzee nashaka kubaza akabazo k'amatsiko hari izindi ndimi ujye ugerageza kuvuga nk'icyongereza? Mvuga Igifaransa icyo nize, Igiswahili, Iringara, izindi za giturage zo muri Kongo ni Gihavu, Amashi, Igitembo. Nibyo. Uzi indimi nyinshi? Cyane mfite nk'indimi zigera kuri 5-6. Nzi nk'uko nzi Ikinyarwanda. Yego. Ese murashatse kuvuga ngo ejo uzansure kubivuga mu Gifaransa yabivuga gute? Venez me rendre visite. Oui. Uzo ngo ntari kumbesha ko nge nta Gifaransa. Nibyo.
cyane ni ukuri mu gitembo ubwo igitembo ni ngabaha mishanja mishanja ni kuva mu gitondo kare mishanja muze ndumva ukaze ahubwo wowe uravuga ngo ndabeshya ubundi mu gitembo baravuga ngo utanyiteba ntumbeshye ndari mutebanyi sindi umunyabinyoma ni ikigande ubundi igitembo cyenda abagande ni ukuvuga ngo histoire y'abagande hari abo bita abakonjo bavuye mu Bugande kwa kundi bagera bashaka begera amashyamba bajya aho bita za Butembo abandi bageze Butembo aba benshi bo bava mu Butembo bagenda bashaka amashyamba bazamo babamo abahunde barakomeza baragenda bageramo aho bita Abatembo batuye i Bunyakiri aho ngaho nabaye imyaka 34 muri Kongo twahunze muri 1962 ubwo urumva rero twahunze mfite imyaka 6 ubwo urumva rero yewe nawe tukure imyaka 34 nakuriye muri Kongo nzi amateka no Kivu na Sud Kivu amateka yarayazi cyane ayazi nari mfite akabazo k'amatsiko ashaka kubaza nti ese ni ikihe kintu mu bwana bwawe wakoze gisekeje gishekeje nakoraga kuko nkirimo jiyabe ubu ngubu bita kera batitaga MV nakunda gukina amasene teatre muri mbega ikinamico muri MV aho twabaga aho bita Ibweramata kwijwi nyine ni iki kintu wakoze gisekeje nka akantu umwana akora ntacyo yego ati ye baba we aha rwose nange nari nsekeje cyane icyo nicyo nibuga kubera ko gusaza no gusabwa urabona imyaka 68 maze kandi ndashaje twinshi nagiye nkibagirwa ariko petit à petit yenda nabyibuka mu kanya tumaze gutandukana ariko ako niko nibuka kashimishaga mbega ese muze ubuzima busanzwe ni zihe mpano ufite wenda abantu batazi kufite yewe impano batazi cyane niyumvamo nuko mfata ikintu nk'ubu nzi inimero y'identite yanjye uturutse inyuma urabona imibare 16 kwifata mutwe ntabwo ari facile ahubwo je nturuka inyuma nkakubura kugeza imbere rwose hano niba wankangurutse mbiri nomero zayo ndazi kubwira ikindi nimero z'umuntu na telefone y'umuntu niyumvamo nkunze inomero ziza zihari mu mutwe ubwo mu mutwe ufitemo nka nimero z'abantu bangahe temuzima abantu tubye yenda abantu nzi nka bane ni nyinshi ushyizemo izanjye zirarenga ndetse ubwo nimero z'abantu ziri mu mutwe ni enye zose nkenye turacyafata cyane rwose nari nshaka kubaza akabazo kandi nk'iyo umuntu avuze uweho uravuga uko ubyumva iyo umuntu wumvisha avuze ngo nice to meet you wumva avuze iki ntabwo icyongereza narimo gerageza kuko ni nkaho ndi kumva jewe uvuze ngo ndashaka mitiyo amayinite ndavuga mitiyo niko ari amayinite kuko nta cyongereza twatangiye icyongereza muri Kongo dutangiye uwa mbere segonderi ubundi muri primaire programme ni igifaransa kugeza mu wa 6 uretse nyine kakundi umuntu avuga ngo morning how are you ibyo se umuntu avuze ngo how are you wumva ari nta makuru ki urabizi muze oya nako kamwe sebura ni kamwe ahubwo ngiye kubaza nakandi umbwira ukuntu kumva nk'imusavuze ngo how do you do ni mapiripiri rwose ntabwo sinamenye ngo ni igiki ntiwabimenye reka uri kwijijira ahubwo reka ntabwo nijeze uvuga uti ndabyumva gutya nk'uko wabyumva how do you do
yewe hari umukobwa duturanye abageze atoye witwa Kadudu navuga ko ari Kadudu navuga ko uvuze gwenda nguriya mukobwa ngo Kadudu ari he niko nagira ngo nikumbarire how do you do Kadudu ari navuga ngo Kadudu umbaje Kadudu ari he ubwo nakubwira ni Kadudu yarari hano cyangwa se ari iwabo cyangwa se namubonye ariko rukumva ko uri hafi yabyo none se ari nakandi ngiye kuba niyo bakuvuze nk'umuntu avuze ngo no mata abo wumva ashatse nko kuvuga no mata ni kuvuga ngo nta mata nta mata mfite cyangwa nta mata ariko birumvikana no mata amata nanjye ariko numva cyane rwose muze ari kwijijisha cyane ariko tugende c'est vrai ni ukuri ntabwo nijijije mu Faransa ushobora kubyumva neza mu Gifaransa ho nabyumva ariko hari akandi kantu utayoberwa nimuravuze ngo stand up byo wabyumva ibyo ndabyumva iba ngo haguruka ibyo ndabyumva oya c'est vrai n'abandi bose n'abandi banyi ntacyo cyari mu mbere secondaire kandi nizo wa kabiri gusa urumva rero twiga twa morning how are you ibintu nk'ibyo none se cyakoza nk'utwo tubazo ko ndikumva turi kubijyanamo neza niyo umuntu avuze ngo market umva avuze iki market ikintu nzi njya n'ubaba ngo supermarket i Kigali supermarket nkumva ngo ni isoko ryigurishirizwamo ibintu gusa nta kintu nibyo supermarket ni isoko rinini urabizi nuko ngera mu mujyi Kigali nkabona banditse ngo supermarket nkabona ninjiyemo tugahaha ibintu rero niho nabimenye nabundi nta yindi signification n'indi cyose ko byurabizi ni ukubyumva mbega niyo wumvishe bavuga ngo sure deal shuwa giye ko numva shaka ngo nibyo shuwa uri shuwa numva bivuga ariko ntabwo nibyo nuko mbyumva gutyo shuwa uri shuwa no se nkiyo mvishavuze ngo 45 nzi ko ari 5 nyine kuvuga 45 nzi ko 5 ari 5 gusa 4 cyangwa ni 45 4 nzi ko ari 4 nibyo ni 45 4 nzi ko ari 4 uri kumva kubiza ni ukugereranya ariko ni ukugereranya n'ukuri nawe wabishoboye rwose none ari ngiye kubaza iyo bishe ngo photosynthesis photosynthesis icyo nzi ni stand up gusa uhaguruka ifoto ihagaze sote photosynthesis ni ukuvuga ngo ni ifoto ihagaze photosynthesis cyangwa se ifoto hari ifoto yenda y'igice hari n'ihagaze ubwo niko nabifata jewe ubwo niyumvamo akantu ka foto okay njye nanjye mbona ya kombini kugira ngo mbinwere ku foto ira kandi nashaka kubaza tugera no ku musozo iyo bavuze ngo processing mu Gifaransa bavuga ngo procession ariko mu cyongereza processing sinamenya icyo bisobanura nyine umve ngo nyine hari uburyo ushobora kubivuga byinshi bagivuga tuvuga 45 kabari 45 processing ni nkaho wakuvuga ngo mfashe icyemezo uracyegukanye mfata icyemezo cyo gukora ikintu runaka niko nabifata none se muzeyi akandi kabazo naba ngiye kukubaza kagerekeranye n'ibyo nari ndi kukubaza niyo wumvishe bavuze ngo installation mbo jiyo nafite ko nko mu gifaransa installation donc nivuga ngo gutegura ikintu wakitaye wakiteguye mbega wagitunganyije nyine no kugereranya ariko cyo ntacyo ni kugereranya nyine kuko numva kamwe nkabana agahuza n'akandi kugira ngo mbone wenda mo signification runaka no siyo tugengiye kukubaza kanyuma kerekeranye n'icyo kandi ndi kukubazaho yumva ishavuze ngo fire extinguisher fire turakomeje iyo ubishe ngo fire extinguisher wumva bavuze iki fire rwose ntabwo nyumva ntabwo sinzi nuko nabizanisha mbega gerageza sinakubwira ngo fire ni
reka ntabwo nzi icyo na gake ntakanzi rwose muze ntabwo namenya rwose ko numvaga ubizi fire extinguisher birakunaniye reka ubwo ni utwo duke duke nagiye nshoboramo nuse nkiyumvisha yavuze ngo professionalism professionalism ubwo ni ngo ni umuntu waminuje ukora akazi neza cyane muze rero turagushimiye turaganiye ahubwo twubishe ufite ibintu byinshi nuko nawe uri mu kazi nta nama se wagira urubyiruko rwo muri iyi minsi ra ni gukora bagashishikara bakagira umwete bakubaha ababyeyi noneho bakamenya n'inshingano zabo ko umwana niba yubashye umubyeyi akajya ku ishuri akiga neza niba asinze neza aba yashyira umwana umubyeyi wa ishema cyane cyane rwose kandi buri wese akavuga ati mwene kanaka mwari mwigisha rwose umwana mwiza kuko arubaha ababyeyi kandi akaba n'ikigo yigamo bamutaka bati kanaka abyara umwana muzima nashishikariza abasore b'iki gihe bakareka kurangara bakareka kujya kurara mu tubari kunywa urumogi kujya mu ndaya ibyo bikaba biyobya ubwenge bw'umwana wiga ku buryo no kugira ngo akore devoir akaba atayikora ahubwo akabwira abandi ngo ninkorera devoir kandi akayikoze ku giti kuko mu mutwe we agagaragaza ubuhanga bwe yego ese muze arakandi kantu nshaka kubaza kanyuma iyo bavuze ngo headache wumva iki head ngiye ko ari kuzamuka guhagarika headache ubwo ni ukuvuga kuzamura hejuru cyane muze turagushimiye rero imana iguha umugisha namwe tusangiye cyane cyane amen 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 asanga